andika muri komanteri ukore share tumenye dusobanukirwe ngese iri jambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite rishatse kuvuga iki, riratubwira iki, riratwigisha iki? Ese ni ukubera iki abwiwe ngo udafite azakwa n'utwo yari afite kandi adufite? Kuki abwirwa ko azakwa n'utwo yari afite kandi ijambo rikavuga ngo udafite? Kuki adafite kandi abwirwa kuzakwa utwo yari afite kandi akongera akabwirwa ko adafite? Iri jambo muritekerezeho, bahaye homework, buri wese agenda ahari aritekerezeho, urisengere, uryibazeho. Mwese buri wese muri komantire ashyireho uko abyumva, ashyireho ibisubizo. Nanjye nzagaruka mbaho umwanzuro wa nyuma ku munsi w'ejo. Nzagaruka ku iki kiganiro, nzagaruka ku iri jambo nanga igisubizo cy'iri jambo. Muhumure, nzajya. Yesu ashimwe. Bene data, nshuti z'umusaraba, bavandimwe, ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko bisanzwe, Samuel Abayisenga, iyi ni channel Minijuru TV. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Uyu mwanya rero ni umwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana yashimye ko tuza kuganira ku ijambo risesengura, ijambo mujya mwumva mukunze kuvuga, mukunze gukoresha, rivuga ngo ni ijambo rikoreshwa rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'ibyo yari afite n'utwo yari afite. Ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Niryo jambo aka kanya nje gusesengura nk'umusesenguzi. Reka rero tubanze dusenge kugira ngo tubashe gukurikirana, twumve icyo Imana idushakaho muri iri jambo. Ndabashuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu ntara y'Amajyaruguru, intara y'Iburasirazuba, Amajyepfo, Iburengerazuba, Iburasirazuba n'intara ya diaspora. Mwese ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko mubizi, ni Samuel Abayisenga. Rero isaha reka dusenge kugira twumve icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Ndagushimiye Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana yera kandi Imana ikiranuka, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Ngushimiye kuri Imana yera kandi uri Imana ikiranuka. Data, ndagushimiye ko wabanye n'ubwoko bwawe ukabana nanjye. Uyu mwanya rero isaha nje ku meza y'ubusesenguzi yo gusesengura ijambo no kurisobanura uko Umwuka yamaye kurisobanura. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo ijambo wandikishije Bibiliya aho twandikishije mu migani kandi yumva n'abanyabwenge bafite ubwenge bw'Imana. Rero uyu mwanya isaha ndasenze ngo umuntu nkurikiranye wese ukurikiye iyi Minijuru TV, uye kuyumva n'uzayumva wese abashe gusobanukirwa n'iri jambo tugiye gusesengura. Nanjye wicaye ku meza y'ubusesenguzi ngiye gusesengurira ijambo nk'umugisha, ubane nanjye kandi mu bwenge kugira ngo mbashe gushobora gusobanurira ijambo no kurisobanurira abaryumva. Bisabye nizeye Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nshuti bavandimwe, bene data, naje rero nje gusobanura cyangwa se gusesengura iri jambo rikoreshwa abantu benshi bibaza bikabayobera. Nta muntu ritajya riyobera kuko abantu benshi rirabayobera cyane, bakibaza ubusobanuro bwaryo, bakibaza impamvu yaryo. Rero iyi saha nje nk'umusesenguzi, nje nk'umuntu uje gusobanurira ijambo cyangwa kurisesengura. Imana yarimayeho ihishurirwa ryayo mbasha kurimenya no kurisobanukirwa. Rero kuri Minijuru nabwiye ko tuzaduhura n'ibiganiro bitandukanye, tugasesengura amagambo atandukanye, tugasobanukirwa, tugasenga, tukamenya, tugasobanukirwa n'icyo Imana idushakaho. Iyi saha rero, uyu munota, abadukurikiye, Mama Abeli ndagushuhuje mubyeyi uri mu Bubiligi. Izina ryawe singibuka, ntabwo narifashe mu mutwe, ariko ndagushuhuje. Ndashuhuje abera bose, ndashuhuje abantu bose mukurikira Minijuru TV, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari muri East Africa, abari Uganda, Abarundi ndabashuhuje. Apotre ndagushuhuje Nahimana, ndabashuhuje namwe mwese tubana muri groupe Minijuru, groupe yo kuri WhatsApp, nabo tubana kuri Minijuru groupe yo kuri Facebook. Mwese ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo.
Ndabashuhuje Groupe Rama, ndabashuhuje mwese. Groupe Rama ndabashuhuje bayobowe n'umuyobozi Charles. Groupe Rama igizwe n'abantu babaye mageragere n'abandi bose bafunzwe. Iyi ni groupe yakoze umurimo ukomeye cyane muri gereza y'Amageragere no mu yandi magereza, nyuma baza gufungurwa rero bishyira hamwe tuza kumenyana n'abantu twanyuze muri iryo shuri. Ubwo rero habaho Groupe Rama Group. Ndabashuhuje namwe kandi dukomeze gukiranuka no gusabirana, twirinde kugira ngo hatagira uwacu wazasubira aho twavuye hatari heza. Ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo n'amagurupe yose mbarizwamo. Ndasuhuza abakristo bose muri rusange bankurikira akanya kuri Minijuru TV, aho usengera ari hose, itorero wasengeramo ryose. Nawe utarakizwa ndagushuhuje uyu munsi y'isaha, ufate umwanzuro nawe uhindukire uze mu nzira y'agakiza, ko Yesu aragushaka. Mu bo yameneye amaraso, mu bo yapfiriye nawe urimo. Rero ndabashuhuje inshuti z'umusaraba, abavandimwe ba Minijuru TV, mwese mudukurikiye mwumva Minijuru TV muyikunda, ndabashuhuje. Mujye mwibuka gukora subscribe, mukore share, commentaire, notification, zose birakenewe kugira ngo tujye tubasha gusangira ibiganiro bitandukanye binyura kuri Minijuru TV. Ni Samuel rero, itorero ndasenga, nsengera muri Zion Temple Celebration Gatenga, niho mbarizwa. Ndi umukristo waho, ndi umudani, ndi evangelist mu itorero ndetse no hanze, ariko cyane cyane nkunze gukorera hanze y'itorero. Mu itorero ni nka rimwe mu munsi cyangwa mu kwezi, ntabwo bikunze kubaho buri munsi. Rero ndisegura ku bantu bamwe mujya mwibaza ngo ese ariko hari igihe tuvuga abantu ntibabyumve neza. Wowe unyumva unkurikiranye aka kanya, ndi Zion Temple Celebration niho nsengera. Nabaye muri Anglikani, ushobora kunzi, twaramenyaniye muri Anglikani AR Kacyiru. Nakoreyemo umurimo muri korali abacunguwe, ndacuruza abacunguwe bose, Abanglikani bose twabanye, ndabakunda muri inshuti zanjye. Abo twabanye i Remera, itorero shingiro Beteli, nabereye umuyobozi wungirije, namwe ndabashuhuje. Korali abacunguwe ndabashuhuje, abanyamasengesho AR Kacyiru ndabashuhuje, ndabakunda, mwiyumvemo ikaze. Abo twabanye mu itorero ADPR Kabare, namwe ndabashuhuje. Abo twabanye muri Zion Temple Celebration Kagugu, ndabashuhuje. Namwe tubana muri Zion Temple Gatenga mu muryango wa Dani, ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ni Samuel rero abayisenga, nk'uko nkomeza kubivuga cyane. Ndagarutse rero, ngarutse ku ntego nyamukuru itwicaje aha ngaha kuri kamera, ni ugusesengura ijambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Twinjire mu iri jambo rero, turyinjiremo. Kubera iki ijambo ry'Imana rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite? Hari irindi jambo naryo ritubwira ngo umwe yari afite mina 10, amatarano 10, undi afite 5, undi afite 1. Uwimwe arangije arayihisha, amaze kwihisha nyirayo yaje kuyireba, aramubwira ngo nari nzi kuri umunyamwaga, usarura utabibye. Ibyo byose arabivuga nk'uko mubizi, ariko icyo ngendereye ni ijambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Uyu muntu rero ufite azongererwa, n'uyu muntu udafite uzakwa n'utwo yari afite. Ufite azongererwa, abantu benshi murarizi, murari narisobanukiwe iri jambo, ntabwo muritindaho, ntabwo nanjye ndaritindaho, ariko ndatinda ku ijambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Iyi saha reka mbahe homework, reka mbahe umukoro. Umunsi w'ejo nzaza dusobanurira ijambo. Reka buri muntu wese ukurikiye Minijuru TV muri commentaire akora, agende yige ku ijambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Noneho buri wese agerageze gusesengura ijambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Niryo ngendereye. Udafite azakwa n'utwo yari afite. Muri commentaire zawe urabyumva ute? Sesengurira ijambo udafite azakwa n'utwo yari afite, niko rivuga. Udafite azakwa n'utwo yari afite. Buri wese nagenda akora ubushakashatsi, asome ibitabo, asenge, abaze abakuru, uburyo bwose kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa iri jambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Bavandimwe inshuti z'umusaraba, muri commentaire zawe andika uko ubyumva, uko wumvira ijambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Andika muri commentaire,
ukore sheya tumenye dusobanukirwe ngese iri jambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite rishatse kuvuga iki, riratubwira iki, riratwigisha iki? Ese ni ukubera iki abwiwe ngo udafite azakwa n'utwo yari afite kandi adufite? Kuki abwirwa ko azakwa n'utwo yari afite kandi ijambo rikavuga ngo udafite? Kuki adafite kandi abwirwa kuzakwa utwo yari afite kandi akongera akabwirwa ko adafite? Iri jambo muritekerezeho, bahaye homework, buri wese agenda ahari aritekerezeho, urisengere, uryibazeho. Mwese buri wese muri komantere ashyireho uko abyumva, ashyireho ibisubizo. Nanjye nzagaruka mbaho umwanzuro wa nyuma ku munsi w'ejo. Nzagaruka ku iki kiganiro, nzagaruka ku iri jambo nanga igisubizo cy'iri jambo. Muhumure, nzajya buri gihe nzana ijambo ry'ubwenge mbahereze, mugende murisesengure, mugende muritekerezeho. Buri muntu uko ashobojwe ashyireho komanteri yiwe, tubashe gusobanukirwa n'iri jambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Kuki abwirwa kuzakwa n'utwo yari afite kandi adafite? Ni ukubera iki uyu muntu abwirwa kuzakwa n'utwo yari afite kandi adafite? Ni ukubera iki uyu muntu abwirwa kuzakwa n'utwo yari afite kandi adafite? Unkurikiye aka kanya, wowe wumva aka kanya, muhaye homework. Iki kiganiro, iri jambo narisubikira, sindigarukaho, sindisobanura, sinarisesengura. Aya ni ameza y'ubusesenguzi, ariko ni ukugira ngo mbanze menye ngo mbese aba bantu imitekerereze yabo, ese aba bantu bumva ute ijambo? Ese aba bantu iri jambo baryumva ute? Genda wicare, utekereze, usome, ukore komanteri. Komanteri irakenewe ku iri jambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Numara gutanga igitekerezo cyawe, n'undi agatanga igitekerezo cye, nanjye nzaza mbaho umwanzuro ujyanye n'icyo Imana yavuganye nanjye, n'icyo Imana yansobanuriye ku iri jambo. Ariko nimubanze namwe mukoresha ibitekerezo byanyu, tubashe gusangira, tumenye ngo se ni ukubera iki iri jambo yarivuze? Ese ni ukubera iki iri jambo rije mu matwi yawe? Ese ni ukubera iki iri jambo urihawemo umukoro? Genda uritekerezeho, nanjye nitekerezeho. Ngewe igisubizo ndagifite ko naritekereje igihe nararisengeye, ahubwo wowe uryumvisha aka kanya, genda uritekerezeho. Mbonereho kukubwira ko Imana iragukunda kandi iragushaka, ariko genda utekereze ku iri jambo. Nyuma yo kuritekerezaho uzaza n'igisubizo, nanjye nza n'ikindi, duhurize hamwe ku meza y'ubusesenguzi, dusobanukirwe n'icyo Imana yashatse kutubwira. Ufite azongererwa, nta kibazo, iryo jambo ryo rirumvikana. Ahubwo mutinde ku ijambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Wibaza impamvu azakwa n'utwo yari afite kandi adafite. Kuki uyu muntu adafite akaba azakwa n'utwo yari afite kandi adafite? Aho niho ijambo riri, aho niho homework iri, aho niho umukoro uri. Genda ubitekerezeho, uri mu gihugu cy'u Rwanda ubitekerezeho, wowe uri i Burayi ubitekerezeho, wowe uri muri Afurika ubitekerezeho, wowe uri muri Canada ubitekerezeho, nawe uri mu Bubiligi ubitekerezeho, nawe mama Abeli uri i Huye ubitekerezeho, Apotre Nahimana ubitekerezeho, aho uri i Burundi. Namwe mwese muri groupe Minijuru ya WhatsApp i Burundi, turi kumwe muri groupe, mubitekerezeho. Namwe mwese munkurikiranye, mwese mwamaze kuba abanyamuryango ba Minijuru TV, abasabu mwese, n'abandi mwese muraza gukora like, namwe mwese muraza kuzana views zanyu kuri kamera. Mwese mubitekerezeho iri jambo, mutange igisubizo, mucyandike muri komanteri, tumenye ngese ni ukubera iki yavuze ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Imana y'amahoro ibahe umugisha, ndabakunda n'Imana irabakunda. Ikigeretse kuri ibyo ni ukuri, Imana ibahe guhirwa, ihaze kwifuza kwanyu. Nzagaruka ejo dusesengurira ijambo, turivugaho dufite n'igisubizo cyaryo. Ariko aka kanya nsubikira kugira ngo nawe ugire umukoro, ujye gutekereza ku iri jambo, umenye ngo ni ukubera iki yavuze ngo ufite azongererwa,
udafite azakwa n'utwo yari afite. Kandi azakwa utwo yari afite, kuki yitwa udafite kandi azakwa utwo yari afite? Kuki azakwa utwo yari afite kandi yitwa udafite? Iri jambo ritekerezeho, ejo nzaza kubaha igisubizo. Namwe mwese mwandike komanteri, nzarigarukaho. Uyu munsi turi ku munsi wa mbere, nzarigarukaho ku munsi wa gatatu. Ku munsi wa gatatu nzagaruka kuri iri jambo, tuzaba twabonye komanteri zihagije zijyanye n'iri jambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Ni ijambo rivuga ngo udafite azakwa n'utwo yari afite. Niryo nzagarukaho dusesengura kugira ngo twumve icyo Imana yashatse kutubwira muri iri jambo. Ndabakunda, muzihangana. Hari amagambo menshi tuzaba dusesengura dushingiye ku cyo Bibiliya yashatse kuvuga. Nababwiye ko Bibiliya iri mu migani. Wige teoloji, wiga iki? Bibiliya Imana yambwiye ko iri mu migani. Niyo mpamvu idasaza, niyo mpamvu itava kuri sigise, niyo mpamvu duhora dukeneye kumva ikiyirimo. Nuko iri mu migani, buri wese awusigura bitewe n'uko Umwuka amusobanuriye kumva uwo mugani cyangwa iryo jambo. Iri jambo rero muritekerezeho, nanjye nditekerezeho. Nzabaha igisubizo ku wa gatatu, ariko naragitanga buri wese akore komanteri amenye iri jambo ryashatse kuvuga iki. Ese ni ukubera iki rirabwirwa nde? Ese igisubizo cyayo ni igihe? Buri wese atanga ukabyumva. Nanjye nzabaha igisubizo kijyanye n'uko Umwuka yabisobanuriye. Imana y'amahoro y'umugisha. Ndabakunda, muri inshuti zanjye. Shalom, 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 shalom. Telefone ni 0782434732. Niyo ngiyo, ni Samuel mukivugana. Rero nagutangariza amakuru akubwira ngo humura, Imana iracyari kumwe nawe, iracyagukunda, iracyakwitayeho, igufiteho umugambi mwiza. Ntabwo izagusiga, ntabwo izaguhana. Aya rero yari ameza y'ubusesenguzi, wari umwanya wo gusesengura ijambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Ndabakunda, muri inshuti zanjye. Imana y'amahoro ibahe umugisha, ibiteho haze kwifuza kwanyu. Aho mukeneye ubutabazi baho ubutabazi, aho mukeneye kurengerwa ibarengere, aho mukeneye kuyibona muyibone, aho mukeneye ko igira icyo ikora igikore. Ndabakunda, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Imana yanshekeje, yanshimishije, yampaye icyo nayisabye, yanyeretse icyo nayisabye. Rero iyi Mana yanejeje nawe kunezeza. Iri jambo ritekerezeho, nditekerezeho. Nababwira ngo bene data, ntukibagirwe gukora komanteri, ntukibagirwe gukora subscribe. Mujye mubizirikana, ibi nimwe tubitegurira, bizabagirira akamaro, natwe tugirira akamaro. Reka rero tujye dufatanya gukora umurimo we yaduhamagaye tukiri ku manywa. Ariko mwibuke ko ijambo rivuga ngo, musesengura ijambo rivuga ngo ufite azongererwa, udafite azakwa n'utwo yari afite. Ni iryo ngiryo tuganiyeho, tuzarigarukaho turisesengura mu buryo bwimbitse. Niyo mpamvu nshimye gukoresha iminota mikeya cyane kugira ngo buri wese abone umwanya uhagije wo gutekereza kuri iri jambo no kurisubiza. Imana y'amahoro y'umugisha. Ndabakunda, reka dushime Imana. Data, ndagushimiye kubw'iri jambo. Ndasenze kugira ngo buri muntu wese urashyiraho komanteri abone umugisha uguturutseho. Buri muntu wese urakurikirana iri jambo, urarikurikirana adasanzwe aba kwiyica, n'agakora subscribe, umuhe umugisha. Urarikurikirana agakora like na share na komanteri, nawe umuhe umugisha. Ndetse na buri muntu wese urumva iri jambo agafata umwanya wo kuritekerezaho, tugasangira kumenya no gusobanukirwa n'ijambo ryawe rijyanye n'amagambo amwe tujya twibaza twaburiye ubusobanuro. Ariko wowe ufite ubusobanuro, ufite n'igisubizo. Niyo mpamvu nsenze nizeye ngo uhe igisubizo buri muntu wese yibaza. Ufite icyifuzo wese umurengere. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Urakoze. Amen. Shalom, shalom, shalom.